Uza mwana no kuntuka nkwereka mbere akaga njye mwana kaganga waganguje agahangarangara umugaragu wo kwa muganga wo ku nkoma. Si ukugufata ahubwo ndagusingira ngusesereze usesemwe busimba, ngufate ku gakanu paka utuje tugaturana. Gaturana n'umutunzi w'umutubuzi watubuye ituro rya furaha w'umutagatifu wihaye Imana Yesu na Bikira Mariya Ikibaho, baho neza, w'umuhanga mu guhahira abatundi, agute mu itongo rya Karajya w'i Karongi iwangiye nyina kunyara muri toilette ya Mutoni wamutoneshije Butoni wangurube. Ndaturana nawe ngo bimare ikiyobewe ko umuturanyi muba arutwa na toilette yo ku nzira cyangwa ikigo. Oh my Kagikagura God. n'intara mu ntara nta karemara w'umukungu wakundwakaje kaje wijari wijanditse mu mayero, amadolari n'amadinari, akuyobore kwa Museveni akujajange Bujumba wa gicucu. Nta kindi ushoboye usibye kwirirwa urya ibyuma. Ibyuma se ni ibiryo ngo ndabi? Oh my Ibyuma God. menya wowe wibonamo breakfast, lunch na dinner. Kadanangirwe mu rwina rw'ubuki n'ubushera wa kigoryo, ubu ni kuzirukiye nk'umwaku cyangwa imvura yo mu itumba. Uragenzwa n'iki? Urashaka iki? Uje gukora iki hano? N'icyo utabona? Ndabona iki se ahubwo? Nubona ko ntwite. What? Jesus is Lord. Are you playing? What type of playing is this? Oh This my is playing. God. It was at this moment that he knew. He fucked. Ni ukukabona gusa, nta kindi gashoboye. Agaki wagishishwaho? Gashishuka utunwa tumera nk'umutwe inyoni y'umusure wasariye kamaramasenge wo kwa nyirasenge wa Ngera wongereye amasezerano Somaliya na Katari. Gatari nk'umumotari agusokoze busake wa nkoko we. Uza mwana no kuntuka nkwereka mbere akaga njye mwana kaganga waganguje agahangarangara umugaragu wo kwa muganga wo ku nkoma. Si ukugufata ahubwo ndagusingira ngusesereze usesemwe busimba, ngufate ku gakanu paka utuje tugaturana. Gaturana n'umutunzi w'umutubuzi watubuye ituro rya furaha w'umutagatifu wihaye Imana Yesu na Bikira Mariya Ikibaho, baho neza, w'umuhanga mu guhahira abatundi, agute mu itongo rya Karajya w'i Karongi iwangiye nyina kunyara muri toilette ya Mutoni wamutoneshije Butoni wangurube. Ndaturana nawe ngo bimare ikiyobewe ko umuturanyi muba arutwa na toilette yo ku nzira cyangwa ikigo. Oh my Kagikagura God. n'intara mu ntara nta karemara w'umukungu wakundwakaje kaje wijari wijanditse mu mayero, amadolari n'amadinari, akuyobore kwa Museveni akujajange Bujumba wa gicucu. Nta kindi ushoboye usibye kwirirwa urya ibyuma. Ibyuma se ni ibiryo ngo ndabi? Oh my Ibyuma God. menya wowe wibonamo breakfast, lunch na dinner. Kadanangirwe mu rwina rw'ubuki n'ubushera wa kigoryo, ubu ni kuzirukiye nk'umwaku cyangwa imvura yo mu itumba. Uragenzwa n'iki? Urashaka iki? Uje gukora iki hano? N'icyo utabona? Ndabona iki se ahubwo? Nubona ko ntwite. Oh my God. Utwite Imana Yesu Bikira Mariya n'amafaranga se ngo mbimenye, cyangwa urabinyereka ngo mbikoreho iki ko ntari umuganga ngo nkubyare? Narinje ngo mbikorere kugira icyo ubikoraho kuko ni wowe wayinteye. Gaterwa amabuye ubwenge nk'imbwa bakubitiye ku iriba byanteye. Ngo niba udatera inda utera amagi, ubwo se urashaka kubihakana? Ntabihakana se hari ikiremba giterera ngenda ikiremba original. Ni wowe wayinteye. Ujya kwibwira nyoko ngenda ikiremba nta nda ntera. Windutse ikiremba nonaha nkubwiye ko waneye inda. Reka da. Ushatse kuvuga ko na mbere hose wari cyose? Cyane rwose, kuko n'ibyangombwa byo kwa muganga ngenda. Are you sure, Mbese Emmanuel? na wa munsi ntabyo wibuka? Wuhe? Wa munsi twaryamanye. Twaryamanye gute se ko ngenda rana na murumuna wanjye? Wa munsi twasi. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, utaba ushatse kuvuga ijambo ngo gusambana, kuko nta mwana wo mu batambyi usambana. Twirirwa dusoma Bibiliya uburyo Abisirayeli bavuye mu Misiri barakoronejwe na Farawo, uburyo Yesu Kristo yagiriye neza Lazaro akamuzura amaze iminsi avuye muri aba mu gituro agiye gupfa. Apostle, we hear of this. Nawe urazana ibintu byo gusambana. Utangiye kuvuza induru utewe n'amadayimoni yahe? Yo mu birunga, yo muri Gishwati cyangwa se yo muri Nyungwe? Ayo madayimoni yo mu Nyungwe, Gishwati no mu birunga aroroheje, ahubwo njyewe natewe n'amadayimoni yo mu nyanja itukura ya za ngabo za Farawo zirukankaga ku Bisirayeli. Njyewe aravuga ngo naguteye inda, ndakuzi, ntabwo iwanyu mpazi, sinkuzi, ni n'ubwa mbere nkubonye. Ibyo wavuga byose reka nkukuriragaho ukuntu wanteye inda ku ishuri banyirukanye, sindi bujya no mu rugo, turabana ahangaha. Ubwo rero nanjye ngukuragaho ku kibuno nk'uko ubivuze. Minute. Oh my God. Uburanga nujya kureba ugasanga mu basore bose bari ku isi, ukazenguruka Uburayi, Aziya, Afurika, Australia, Amerika, Are you sure, Emmanuel? ugasanga ari njye musore wenyine utera inda. Iyo nda uzayikuremo cyangwa uzajya kwibyara muri Nyabarongo. Mbere yo kunkubita, ubanza ukubita uyu mwana wawe. Yavuze ngo 2 minutes uburanga. Ngiye kumukuramo rero mugusigira. Uramunsigira se atari uwanjye? Noneho ibeshye unkubite. Nibeshye ngukubite? Are you sure, Emmanuel? Wereka aho mbera akaga. Njyewe nakubwiye ngo 2 minutes, ntabwo wumva. Ariko njyewe Ziba! Urarira amata, urarira ubuki cyangwa urarira isukari ahangaha? Sinyahuko kaka kanyura nyihindutse. Kwehinda nkuzihe? None se ntiwanteye inda? Gaterwa amabuye. Njye nkuzihe? Mugenda mumanitse utuguru, mwatuzamuye, mwagize ute, mwamubona amabuno mumaze kuyageza irari mumaze kuyageza mu gatukura, mugatangira mubeshyera abantu. Genda kuza. Akaguru ariko niwe nakamanikiye nawe. Tumukurere uvanga maramaze. Nakubwiye ngo nusanga mu basore bose batera inda ahangaha ku isi yose ari njye umusore uje kuruhiraho. Urumva wahenewe? Sinumva ayo maganya hano mu rugo. Ntabwo twapfushije. Tumuka ubuvumbi wa kigoryi. Ya mugenda mutandagaraza, mugira ibiki, wanteye nde, wanteye nde? Pfu, zabwo ku gasi. Kukirambuza kwiterurira icyuma. Umwana wiriwe ubu gahunda ngiye kuri RIB ugenge. Uracyaronze kwereka ku kirayo kigeze umunsi wose. Ntabwo bishoboka. Level y'abakobwa batwite mu Rwanda imaze kugera ku mubare ungana gutyo, byongeye hari n'abanyeshuri. Are you sure, Emmanuel? Angel, Angel, Angel! Yes, afande. Ngwino hano, ndagushaka. Yes, afande. Raporo ejo nagusabye ko utarayiha. Afande, ntabwo nari nayirangije. Uburangare bwanyu nibwo butuma ibintu bitumbagira, bikagenda bikagera nk'aha ngaha. Ibiki se, afande? Ni gute abakobwa muri uru Rwanda 80 by'umwihariko, none hari n'abanyeshuri batwara inda? Ubwo muri kumva atari mwe muba mwabiteye? Afande, turaza kubyigaho, buriya biraza gutungana. Murabyigaho, ariko hari umunsi mutambwira ngo murabyigaho. Mbahaye iminsi 3, icyo kibazo mube mugikemuye neza. Iyo raporo uyingejejeho, wazengurutse ibigo by'amashuri byose, yaba ari ibyiga biba muri internat, bariya biga bataha, ugomba kugenda ugakora iperereza. Uri kumva? Yego. Ejo nzabone raporo yuzuye. Urakoze, afande. Umbwira buri kigo abanyeshuri barimo bananiranye batwite, ibyo ibintu nk'ibyo ngibyo. Murakoze, kangende. Garuka hano gato, garuka hano gato. Raporo zabo, abantu bacuruza ibimogi mwabafashe, mwamenye gahunda zabo, mwamenye n'aho babikura, kugira ngo ejo njye muzampe raporo. Erega nanjye mba ndi mu kazi, mba nshaka kubitunganya. Afande, muravuga handi 70 baba urumogi twamaze kubakura mu nzira. Humura, ubushinjacyaha buri kubyitaho ubu ngubu. Aha ndi kumva aho ngaho mwakoze neza. Isubire mu kazi kawe, ucunge kino cyuma, kandi ujye ugenda ukontorore neza niba kamera zose zikora, idakora uzumvira igendere, kandi ntihakagire umuntu Urakoze, uza afande. kuturwanya kino kigo. Yego. Yewe. Uherezwaho iki, madamu? Nako ndabona uri umunyeshuri. Wavuze ibyo uvuga ukareka kurira. Ndashaka ko mumfasha. Tugufashe iki? Wabaye iki? Vuga se nyine. Inda nyashya. Ngo nyashya? Yashize ni ibiki? Ni umuntu, ni igice? Genda ngushyikiriza afande, genda nyine. Ihute kora imitataho. Ngwino se nyine. Kandi wakiriye ikindi kirego nyine. Abaye rero uyu nguyu ari n'abavarisi mwambara yambaye imyenda y'ishuri avuye. Genda nkurikirane ikibazo afite. Urakoze afande. Rero nkubwire wa munyeshuri, niba uri n'umunyeshuri sinibye, nta muntu ujya ikibazo cyo ari kumwigira. Tuza umbwire ikibazo ufite. Nyashya nyashya nenda kandi. Vuga neza se udapfure. Nyashya nyashya yakoze iki? Nyashya yigaga mu wa kane. Nyashya agiye nkubajije aho yigaga cyangwa ubajije icyo yakoze? Nyine yanteye inda. Yaguteye inda se yakuziritse? Mwumva bamubera ibigoryi nk'ubu nanakureka ukajya kwangana. Mfite na raporo nyinshi ntari gutungana. Reka nkubazera, Nyashya yagiye kugutera inda byagenze bite? Yari yakuziritse, yari yakugize ate? Oh my God. Yari chéri wanjye. Yari chéri wawe. Musange rero mu bantu rero kumbwira. Uranyumvira ukuntu aje hey, Nyashya ubundi se nkubaze, mwahuriye he ko mbona uri nk'umunyeshuri wiga muri internat? Njyewe niga mu wa gatandatu, nari ndi hafi gukora ikizamini cya leta nkabona diporome. Ceceka! Oh my God. Mfite byinshi byo gukora muri ino mashini. Rero mbwira utiriwe ngese nuyibwira ndagufasha iki? Nyine nari nje kubareba ngo mugire icyo mumfasha. Hari indangamuntu yawe n'ikarita y'ishuri mukunda kwita discipline card. Indangamuntu ntayo mfite, discipline card nayisize mu cyumba cya animateur. Mu cyumba cya animateur se wari wagiye gukoramo iki kandi? Nari nagiye gukoramo amasuku. Aho wasanga utari kubeshyera uwo muhungu ngo ni Nyashya. Nyine njyewe animateur yari yampaye igihano. Cy'uko wakoze iki se? Nuko arangije avuga ngo ndembara igihe ujya gukoramo isuku mu cyumba cye. Uri umukirinesi? Oya. Ese kankubaze, wa mukobwa we, nawe ndabona utawuzuye neza, nkubaze, wagiyemo ushaka iki utakongera guca hirya no hino? Wagiyemo ushaka iki? Njyewe nyine animateur Matera iki? Bari bavuze ngo abanyeshuri basakuje ngo bajya guhinga, hanyuma mubwira ngo njyewe iwacu tutajya duhinga, nuko arambwira ngo niyo gukoramo amasuku. Ceceka, funga umunwa wabo. Ubundi reka nkubaze, kari namwe mutuma babatera amada, wakirirwa wiyambariritse gutyo? Yewe, ikigo cyanyu cyarabimenye kibambika abafana amaherena, iminwa wayigize imikara. Umva, ufite imyaka ingahe ubundi nkubaze? 17. None se iwanyu wagiyeyo mbere yo kuzana kuri polisi? Iwacu ntabwo nagiye, papa n'umudemobe yanyica. Ariko akasakumiro. None se wowe wa muhungu urahazi? Ndahazi. Ubu se reka nkubaze. Oh my God. Waramwishyiriye? Ntabwo wamwishyiriye? Oya, yari yambwiye ko nkunda ubwo ndi mwiza, ngo mfite ngo na nyashe. Nyumvira ibigo cyane byapfiriye mu bwo. Reka nkubwire, nimwe mwitanga, ariko kuko uri n'umunyeshuri sinakanga kukugira imbere kuko wari ucyicaye ku ntebe y'ishuri. Ese ubundi nkubaze, wagiye kuryamana nawe uzi ko yicaye ku ntebe y'ishuri, uri hafi no kurangira? Iyo utegereza, niba washakaga gushaka umugabo ukarangiza ukamushaka utiriwe uza gutesha abantu umutwe. Amafaranga bari bohereje mukuru wawe wavuye muri Amerika yarenjyanye muri kantine. None se yakubwiye ko se nimuryamana araguha iki mama? Ntabwo nyunga ibyanyu, mbwiye ko ambwiye ko azantwara. Azakujyana he? Akangira umugore. He, ntaho mwapfiriye mu bwonko, ndabikubwiye rwose ngewe uw'abandi. Cyakoze ikintu dore ndagufasha, ni ukugenda ukanyereka se na nyoko, nkajya no kuri uwo muhungu bashaka ubwo mbyifatamo nyine. Ntawe ngira, ariko papa we ndamufite, nakubwiye ko ari umudemobe. Nese ubu uramusangayo ngo tugende unyereke iwawe uwo muhungu kanze witonze. Aro Jerome, manuka na pandagare tugende, banguka wihuta ngo tugende wa mukobwa. Ariko ntimuzongere, ntukajye ukora amakosa nk'ayo, uzere ko ubonye ingaruka. Tugende tugende. Se nyine. Reka ngutwaze, ndabona ntazi ukuntu uri kugenda. Genda. Ihute se nyine. Nari nahangaha, twahageze nahangaha. Turamburanye. Tugendera amasa tukagira ikabutura amatwatura nikose mumeze mute? Tumeze neza. Komera, komera mwana wanjye, komera. Iki se cy'uko mugishoreye cyakoze iki noneho ko mbona kizane Wa n'abapolisi? musaza we rero, urumva urutonde. Sinagorwa. Umwana wawe yitwa Dorothy, afite ibintu byo gukora. Umwana wawe bamuteye inda. Twari Iki? Bamuteye Noneho inda. Itonde. ndapfushije. Bamuteye inda. Twari tumukuzaniye ngo udufashe. Mumunzanira ngo mugire nde? Twebwe turi abapolisi, sibyo? Umwana wanjye mwoheje ku ishuri ari muzima, mumuteye inda ngo muramunzaniye. Urumva njye namwakira iwanjye? Itonde muzanye. Wowe ihangane. Sibyo? Umuntu wamuteye inda tugiye kumukurikirana, nitumufata tumufunge. Ariko kumbeshya njye, urumva ibyo nabyemera? Urumva namwinjiza mu nzu yanjye njye afite inda? Njye se nakoresha ayifite? Go fata ino varisi. Njyewe ikintu ndi gushaka, mugende munyereke iyo mbwa yantereye umwana inda. Nta kintu na kimwe bwinjiza muri Wa ino mugabo. nzu ntaramubona. Itonde, ntugatuke umuntu utaramubona. Fata ino varisi yinjize mu nzu, uze tugenda tujye. Ntabwo nayinjiza mu nzu yanjye. Ariko wa mwana w'igitabo. Uyinjiza ntuyinjiza? Uburyo buri bugende, reka tuyifate tugende tujye kureba umuhungu wamuteye inda n'ibyangombwa namujyanye. Amutware se atari yagera imyaka yo gushaka? Wa mugabo wenda kurasa, yinjiza. Afande. Ba witonze, ba witonze. Afande. Nkubaze. Afande, kuko uri Nkubaze, umubyeyi nawe. nkubaze, nkubaze. Uri umubyeyi. Eh. Ubu ibi bintu wabyemera ko? Reka ariko abana ni mwe mwarabigize ingabo. Iki gikubitwe n'ubu ejo bundi amafaranga. Baba we, ndapfushije. Mubyaye ari umwe anejeje rubanda. Ibyo byarabenjize ko. Iyo ubyara benshi bari kukugirira icyo bagufasha. None ubwo Ariko tubigenje dute, afande? Tubigenje dute? Nakubwiye ngo fata ino varisi, umwana umushyire mu nzu aryame aruhuke, dore ko Ntabwo yikoreye yaryamira mu n'undi. nzu, tujye kureba uwamuteye. Ngo fata ino varisi nyine uyishyire mu nzu. Yinjiza muze. Hatarajya nturenga ahangaha. Oh my God. Umusaza ara. Musaza sha, wa mwana we. Ubwo se ko so yirabura, wowe ukaba uri inzobe? Yegora. None turaca nihe icyo gicu? Ubundi iyo mbwa ni iyahe? Ni ngo oko atuye no muri aka Dore gace. muranasa. Kwa Nyashya n'uwo kwa Muremure. Muranasa ko. Nyashya kiriya gikumba cya kivuna muheto kirwa giterura ibyuma kirwa Yavuye mu ishuri gipfa. ejo bundi, yavuye mu ishuri ejo bundi yigaga. Gusa urazamutura niba ari Nyashya ndamwica. Tugende. Tugende. Tugende cambana. Gukubita se natakuramo inda? Atakuramo. Nagenda ibyo agenda agenda. Sinjya nimana bagira ngo ni imikino. Jugumira, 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 ca ca. Jugumira, jugumira. Tanyura aho ujya. Ewe. Uriya mukobwa uramuzi? Are you playing? What type of playing is this? Uyu wicaye. This is playing. Iyi ni yanga. Niyo nyine. Ndakwishe. Gaso niwe. Ndakwishe, ndakwishe. Itonde, itonde. Uyu mukobwa uramuzi? Uwuhe? Uyu. Reka njye ntabwo. Ngo ntabwo ugize uti. Ngo ntabwo ugize uti. Uyu. Uramujyana, ntumujyana? Amujyana, amujyana, yihataranje kwiga. Ngo ntabwo ugize uti. Ntabwo ugize uti. Uyu nguyu. Are you sure, Emmanuel? Ariko wabanje ukankubitira umuntu isasu hano ko aribwo aravugara. Bari gushyira. Uravuga, ntuvuga? Uretse mvuge. Ngaho vuga. Uyu nguyu. Vuga. Uyu uri guhekenya imyembe. Ari kuyakinya se kubera atari wowe? Abyarwa n'uriya nanjye namuteye. Ndabigusabye se. Nawe wagize uti. Hmm? Nawe wagize uti. Banguka hano. Nawe wagize uti. Eh? Nawe wagize ute? No, Wagize ute? Namuteye inda. Ubwo namujyane cyangwa afungwe, nta kundi byagenda. Leta mo gufungwa, ariko kugira ngo mbane nawe nabamwirinda. Zana.